Nk'ibisanzwe uyu ni umusore wanyu Ben Kade, twateye imbere mu karere ka Burera. Batubwiye ko hano hari hafi hari umuganga ngo uvura indwara zananiranye, ngo amwita ngo muganga uhangamura ibyananiranye. Reka dutembere tuhagere turebe indwara avura, mbese avura ate, bigenda bite. Keep on and touch, kuri subscribe, like and share and comment. Kadukomeze tujyane turebe ko uwo muganga, dore tugeze iwe mu rugo. Reka dukomange aze adufungurire. Namara kudufungurira, gusa njye mfite ubwoba, iyo ugeze ku bavuzi nk'aba biba bigoranye kugira ngo umuvugishe kuko biba bateye ubwoba. Reka dukomange tumuvugishe twumve uko bimeze. Twakomeje kujya, tugiye kwa muganga wacu, dukomange. Muraho neza muganga? Batubwiye ko hano hafi hari umuganga ngo uvura indwara zananiranye, se yaba ari wowe? Ni jyewe. Twe tuje kugusura ngo mbese tumenye ngo bigenda bite, ubikora bite. Sinzi, waduha karibu tukinjira tukareba uko bimeze. Ndimo ndi gutegura imiti mu rugo, ariko nta kibazo mwatambuka mukicara. Cyane, murakoze cyane. Uko nababwiye, iyo ngeze ku muganga nk'aho ba gakondo manza kugira ikintu cy'ikikango. Mureke twinjiye turebe, duhaye karibu turebe uko bimeze, njye mfite n'ubwoba. Twageze kwa muganga wacu, reka tutangire atwibwira, tubwire n'uburyo avura, mbese bigenda bite, abikora gute. Okay, reka dukurikiye twumve. Mvura bisanzwe, mvura bya kinyarwanda, mvura ibintu bijyanye n'amarozi, amashitani, ibisazi ndetse n'ibindi bitewe n'ikibazo umuntu afite. Okay. Muganga urakoze cyane, ndabona ufite imiti myinshi imbere yawe, ibyatsi, isahani irimo nimba ari umuti, ntabwo tuzi ngo uyu muti ukora ute, uvura iki, kugira ngo dufashe kudusobanurira umuti ku wundi uko ugenda ukora n'uko bigenda. Ni ukuvuga ngo iyi miti ivura bitandukanye bitewe n'ikibazo umuntu afite. Nk'umuntu baroze, urabona iki ni igihondohondo. Ni igihondohondo, iyi ni intare y'irungu ivanze n'umunyagasozi, ivanze n'umuti bita kayayanda. Ni ukuvuga ngo uyu muti ubasha kuwukoresha nk'iyo bakuroze ari nk'ibintu bikomoka nko byo mu miryango, uyu muti ukawukoresha ibintu bigahagarara. Uyu muti urawufata ukawoga, hari n'andi magambo tuba twawutongereye kugira umuti ubashe kugira ikintu wagufasha. Urabona uyu nguyu, ibintu bijyanye n'inzoka zananiranye nka mibe, imanika namba za telekomonasi, uyu muti ubasha gukoresha ukaba wagufasha. Hari imiti myinshi cyane, dore nk'uyu nguyu amarozi yananira kuzengereje abandi batabyara kuba baroze, waragume warabuze umugabo, ukoresha uyu muti kugira ngo ubashe kugira gute, ubashe kubyara, ubashe kubona umugabo bitewe n'uko twakuvuye. Ni ukuvuga ngo, sorry, musanze ndimo ndateguriye imiti hari abantu ngiye kuyohereza hanze. Muganga urakoze cyane. Nagira ngo mbaze akabazo k'amatsiko. Ese ko mbona abandi baganga ba gakondo bavura bakanga abantu bameze ukuntu, usanga umuntu yambaye uruhu rw'intare, ese kuki wowe ufite umwihariko umeze gutya ukaba utandukanye n'abandi? Watubwira impamvu? Ni ukuvuga ngo igihe ibireberazwa na sogokuru niwe nsigiye ibi kugira ngo mbikore. Njye ntabwo njya mbere nkombere yo gukanga abantu, sinjya nkanga n'abantu. Icyo nshinzwe ni ukubavura, ntabwo mbere yo gukanga abantu. Buri wese avura ukwe bitewe n'uko yabirazwe namba se n'uko akora, njye mvura ukwanjye by'umwihariko. Ni ukuvuga urabona aya ni amazi, ubu ndimo ndategura ngiye kuvura umuntu uri hanze, ndamuvura ari hanze njye ndi mu Rwanda. Ikindi ibyo nakubwiraga, dore ubu hari umuntu ugiye gutegurira umuti ari i Buganda, ngiye kubitegura murebera ikibazo afite, nimara kukibona muherereza imiti nanyoherereza amafaranga. Ngiye nsuzumira igiceri kimwe cy'ijana cyonyine gusa. Muganga none yarangize. Igiceri cy'ijana cyonyine se ubwo ubona abakiriya koko? Abakiriya baraboneka bitewe n'ikibazo ufite, uraza nkagusuzumira ku giceri kimwe cyonyine, nkagusuzumira ku giceri kimwe cyonyine gusa. Byarangira wamara gukira ukaza gushima ko wakize. Okay, umuntu yakwibaza ati se, umbwiye ko ugiye kuvura umuntu ukoresheje aya mazi ari hano, kandi batubwiye ko iyo ugiye kuvura umuntu agomba kubanza yaza akajya kuri igihondohondo cyawe ukabona ibibazo afite. Ese uwo muntu uri mu mahanga uramuvura ute ari mu mahanga kandi mutari kumwe? Tegereza wirebere rero, ngiye kubikora urebe uburyo musuzuma n'uburyo muvura kandi ari hanze ngende mu Rwanda. Ibintu biri mu rujijo cyane, byanteye kwibaza ati se we arakandagira kuki kugira ngo ubone ibibazo afite? Ntacyo akandagiraho, nkoresha aya mazi n'ubundi ko aya mazi aturuka hanze, ku iteka ari mu gihugu cyo hanze, nkoresha aya mazi, narimo akoresha aya mazi nkareba ikibazo afite nkamusobanurira, mubwira ibyo akora yiberewe gusa. Urabona aya ni amazi yashizemo nawe ureba. Muganga, nakwibaza nti se aya mazi yo ni gatike? Amazi ndi kubona nayo ateye ubwoba, ni amazi asanzwe, ni robine, ni amazi ameze ate? Aya mazi ni amazi adasanzwe, nabikubwiye na kare hose ko aya mazi aturuka hanze mu gihugu cya Tanzania, ahantu bita Kiyanza. Ndashaka kugira nsuzumire uriya muntu, murebere ikibazo agize gute, ikibazo afite. Urabona uyu baramuroze, urabona aya mazi ko arimo yihirikamo inzoka bamuroze impiri. Ni ukuvuga ngo iyi nzoka bamuroze rero bisaba kugira ngo nyimukuremo, ndi ahangaha mu Rwanda. Urayibona, dore ngiyo ngumu iyo nzoka bamuroze, ni kuyireba hano. Njye byanteye kwibaza byinshi cyane, ariko ubwo turi kumwe turaza gushira amatsiko. Utangiye tubwira ko imiti ikora, ngo tugiye gufata umwanya turebe ese muravura gute. Nakagaruka mu kanya. Ntibisanzwe wa muganga wacu uvura indwara zananiranye, amarozi y'amategano, amatamikano, amashitani, amarozi y'ibihuherano n'izindi ndwara zitandukanye. Barakuroze kutabyara, kudashaka ko bakuroze, uburozi bw'ubugumerano, ibihuherano, ibitegano, uraza ukabaza uyu muganga wacu akakudufashiriza. Muvandimwe, rwose avura bidasanzwe, asuzumira icyana cyonyine gusa, ubundi ibintu bikagenda ruzungu. Murakoze cyane, mugani w'umuganga wacu. Uko bisanzwe rero tugarutse muganga wacu So Boy Benkade Oshi, katumve mbese muganga wacu tubaze ikibazo cy'amatsiko. Muganga, Bo gusa icyo mbasabye, umunsi ntimuzongere gukama ntunguye hano, mujye mumanza mumpamagare mumbwire ko muraza, kuko urabona murantunguye kandi ndimo ntegurira abantu imiti. Hari byinshi, hari akanya kenshi muba muntesheje. Muzagaruke mwamajije kubitegura, mumpamagare tujyane ikiganiro. Murabona nk'umufite abarwayi bagiye kuza baturutse hanze, kandi abarwayi bagomba kuza bagasanga amajije kubitegura. Urabona ko muntesheje akanya k'ubusa. Kutwihanganira tubaze muganga, mu by'ukuri nawe twatembera batubwira ko hano hari umuganga uvura indwara zananiranye, tugira amatsiko yo kumenya umuganga, mbese muganga ni uwuhe, akora ate, ni uwahe? Ariko ntayo tunyurwa cyane, tuzi ko nk'ubusanzwe abaganga nk'aba bagomba kuba bari kumwe n'abarwayi babo. Ese kuki wowe nta barwayi bari hano, bimeze bite? Impamvu hano ntari nabasobanuriye, maze iminsi ndi hanze ndimo ndategurira umuntu umuti uri Buganda. Abarwayi bagiye kuzana ba rendez-vous ya saa 9, bagomba kuba bageze ahangaha. Niyo mpamvu ndimo ndabitegura, niyo mpamvu muntunguye mugeze aho ndi kubitegura, ariko abarwayi bagiye kuza mbafashe. Nta birenze rero, n'abantu baba bari hanze nka za Malawi, za Sudani, Tanzania, Congo, Uganda, bahamagara nkabafasha. Aho waba uri hose ngufashe, n'amanje nafata inzira ngo ndi kugira gute, ndi kuze nambura ukuzi iwanjye, urahamagara nkagufasha, aho hose ndagufasha. Cyane ku bintu bijanye n'amarozi nk'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi n'amashitani n'ibindi, abakobwa bagumiwe, uraza nkagufasha. Muganga, twagushimiye mwakomeje kuduha kuri uyu munsi. Ndabashimiye cyane rwose, murakoze. Muzagaruke ko ntimuzaze ntukaze muntunguye, ntunkunda umuntu ntungura. Ubundi ni mu ntungura nzabamerera nabi, ntimuzabyongere. Amanota ngaha tuzagaruka tuzongera kubikora gutyo. Murakoze cyane, ciao ciao.